nubwo mukecuru Munyana yarananiwe yari ihanganya akomeza tubwira inkuru ye. Natwe ariko amatsiko ari menshi twakomeje gutega amatwi. Munyana akomeza avuga ati kuba imfubyi ni ukubura byose, kubura ababyeyi ukabura inshuti, ukabura abakwitaho, ukabura umuntu ukesha amaraso atemba mu mitsi yawe, ukabura umuyobozi w'uru rugendo rw'ubuzima. Ariko ikiruta byose ni ukubura urukundo. Urukundo rw'umubyeyi ni urukundo aguha nta mpamvu afite, ariko abagomba kugukunda akakuba hafi kugeza nawe ubaye umubyeyi. Ndetse niyo waba uri umukecuru kukuri ugifite umubyeyi wawe ntibimubuza kugukunda. Nta kintu muri iyi si wanganya umubyeyi wawe, kuko niwe Imana iba yaranyuzemo ukabona kubaho ubona izuba ndetse ukitwa umuntu. Agahinda ko kubura umubyeyi nge nari narakamenyereye, nubwo nari naramubuze nkiri uruhinja, ariko narababaye kuko mama yajyaga ambwira ko namaze iminsi itatu ndira nta guceceka. Nari ndi kwibaza uko gakuru na mwene nyina bari kwiyumva, bo babanye n'umubyeyi wabo igihe kigera ku myaka icumi yose, bakaba bamubuza aribwo bari batangiye kubudukumi, ndetse aribwo bamukeneye ngo abahe impanuro za kibyeyi, abigisha amasomo buri mukobwa yigira kuri nyina. Urupfu rw'abo dukunda ruratubabaza ndetse rugashengura umutima, ariko ibidutera intimba n'ibihe. Ibihe twagiranye nabo urugero rwiza batweretse, inseko nziza badusekeye, uburakari bwabo igihe twabaga turi mu makosa, imishinga miremire y'ubuzima twari dufitanye. Ibyo byose biba bigoye kuba amateka tuba tugiye gusigara tubyibuka, ariko tutazongera kubibona. Urupfu ni ryo herezo ry'ibyo tuba turwanira, rikaba iherezo ry'ibibazo byinshi tuba tudafitiye ibisubizo, ndetse rukaba iherezo ry'urukundo n'urwango biba bishyinguye mu mitima y'abantu. Gusa nanone urupfu ruba itangiriro y'amayobera agenga ubu buzima. Intimba yasigaye ku mitima ya gakuru na mwene nyina ni intimba ya benshi mu batuye isi. Dupfusha buri munsi ndetse tugashyingura abo dukunda ndetse n'abo twanga batubabaje, abadushimishije, abatubereye ingirakamaro, n'abo bose batwangirije ubuzima. Urupfu niyo nkuru ya nyuma tuzumva ibavugwaho mu matwi yacu. Nubwo bimeze bityo buri gahe tuba twumva inkuru zibika abo bose, ariko ntabwo tumenyera duhora turira buri kumwe muri twe tuvuyemo. Urupfu ni ibanga risobanurwa no kuvuka, umenya ariyo mpamvu tutarumenyera. Nubwo ubu buzima buba butaryoshye, ariko tuba twifuza kugumamo kubera ko tuba dufite icyizere ko ejo tuzabuhindura, tugahaza ibyifuzo byacu ndetse n'inzozi zacu zikaba impamo, amateka n'ibigwi byacu bikazandikwa hirya no hino. Nuko ubuzima twabayemo ntibuzime. Urupfu ni wo murage duhabwa n'abo dukomokaho tutabishaka, kandi nabo bakawuduha batabishaka. Nicyo gisobanuro cy'uko umuremyi wacu akomeye, kuko tuba twizera ko azi ibyo twe tutazi. Nicyo twubaha ibisekuru byacu, kuko baba barasogongeye ku ntango twe tutazi. Nuko rimwe na rimwe amakuba aduteye tukabiyambaza ngo batabare bavaho hahacecekerwa, batwegere baduhanure, batwigishe uburyo babashije guhangana n'iyi si ibitatworoheye. Munyana yakomeje kuduhanura n'ijwi ry'agahinda agira ati, twese duharana ubwoba bwo gupfa tuzi neza ko amaherezo bizaba imirimo y'amaboko yacu, igatitiza imitima yacu turi gutekereza byinshi twaruhiye tudashaka gusiga, kandi ari byo dusarura mu rwango twanga abaturi hafi. Ubwonko bwacu buba butwibutsa indahiro nyinshi twarahiye kuzisoza. Kuzisoza biri kutogora twatekereza ko nyamunsi izitateguje, ubwoba bugataha imitima yacu ko wenda twaba turi hafi kugenda, tugasiga tudasanya ibyo twangije, tugahora turwana urugamba rw'ubuzima nta kugoheka. Bamwe bakarenga bakamena amaraso, kandi amaherezo yabo ari ugusanga abo bameneye amaraso. Iyo abakwambura ubuzima mugenzi wawe ari byo bitanga kurama, iyi si yakabaye ituye abanyantege nke, ariko amayobera y'urupfu ntasiga n'ibikomerezwa ni byinshi.
bisafite igisobanuro mu mitima yacu ariko amagambo ndetse no mu bitekerezo byacu ariko iminsi bifite ibisubizo nubwo tuba tubyirengagiza mu gihe nari mfashe abana mu biganza byanjye nashatse uko nasobanukirwa urupfu birananira abana bararize mu ruhanga rwabo rushiramo amarira ijwi rirasarara umutwe urabarya bagwa hasi agacuho basinzirira ku kibero byanjye umuto asinzira yivugisha ahamagara ati mama buri uko yahamagaraga nyina numvaga inkingi zifasha umutima wanjye zegutse nibaza amaherezo y'udupfu byitundi mu biganza nanjye niko kanya nari mbonye ngo nsinzire negereye inkingi yaho mu nzu nege ku musaya ndasinzira abana bari batangiye gufurura kuko bari bananiwe cyane ndetse inzara nayo ntiyari itworoheye nyuma y'umwanya utari muto nashigukiye hejuru nkanguwe n'urusaku rw'abaryama bari bari gutaka abandi bari guhunga isi y'ababanye ntoya cyane abana bari bagisinziriye nuko ndabakangura ngo tuvaho tugende dushaka aho amakiriro yacu ari umuto yaryamye kuri nyina arongera asuka amarira arambwira ati sindava aha ngaha ntajyanye na mama mama ntabwo yigeze adutererana ntabwo natwe twamutererana umuto yafashe agakora akaboko amubwira amwinginga agira ati tugume hano mama aradukeneye ese nese tumusigara asigarana nandi numvaga namubwira yareka nyina kuko yapfuye ariko umunwa wabuze imbaraga zibivuga agahinda kari mu mitima yabo nanjye narakumvaga kakanyibageza ko nanjye mfite umuryango ntazoho uherereye ariko nari mfite abana bo kwitaho nari nahaye isezerano umutima wanjye kuko byamera kose ngomba gutabara abana nkituri neza nagiriwe n'umubyeyi wabo gakuru yafashe murumuna aramuhobera aramukomeza cyane nubwo bombi ntawari ubashije guhoza undi ariko barahoberanye nk'abavandimwe imitima yabo yaganiriye byinshi byuzuye intimba nanjye ndakabakaba ndabahobera ndabakomeza nibuka uko nahoberaga bucura igihe numvaga umutima wanjye wenda kumvamo kubera agahinda nari ndi kwitsa imitima kuko intimba yari yabaye nyinshi amarira ntiyakamye ku matama yacu twararize turongera turarira ibyo birangiye abana bafata umurambo wa nyina bawuragize ibisekuru byacu ndetse n'Imana abana basezeranije nyina ko bazajya bamwiyambaza buri gihe bari mu majye bamusaba ko nawe yajya batabara kuko ari we wabazanye mu isi amagambo yose bavuze sinigeze numva bavuga Mose wabo sinari kugira icyo mbabaza kuko umwanya w'amagambo wari ntawo abaryama bari bari kurwana ntacyo bafitiye impuhwe icyo baticaga barakimugazaga abana bamaze kuganira na nyina gakora abwira gato ati nzaguhora iruhande nubwo bitazakwibagiza mama ariko sinzagutererana sinzakubera mama ariko nzagufasha uko nshoboye ndabizi nanjye ndi umwana ariko ndi umuvandimwe wawe uko yamubwiraga amagambo nk'ayo nari mpagaze nabaye nk'igiti nibaza isezerano umwana nk'uwari guha mugenzi we n'ibihe by'agahinda bihindura ibibondo ababwe ndetse n'abakambwe bagahinduka ibibondo gakuri yakomeje agira ati njye nawe tugomba gukomera tukereka batugize imfubyi ko mama yadutoje kubaho turi intwari gakuri yavugaga ibyo ari kurira nawe yari azi neza ko amasezerano nk'ayo agoye ku mwana nkawe umwana muto yarikirije ati nanjye nzakuba hafi kandi nzajya ndakubaha kubera kuri mukuru wanjye bose barahoberanye bavugira rimwe bati ndagukunda bariruhutsa nanjye ndamwenyura ndagurira ijwi ndi ndabakunda nababwiye ijambo numvaga nabwira umuryango wanjye ariko amahirwe nk'ayo ntayo nari kubona nabafashe amaboko mbasaba ko tugomba tutagomba kurekurana uko biramera kose
mu gihe tugiye gutangira kugenda gakuru yaravuze ataho guhungana inka nzima wahungana inzoka nzima. Iyo ni interuro nyina yakundaga kubabwira igihe babaga bafashe urugendo. Namubajije icyo bisobanuye nuko ati tubanze duteke kuko ntituzi iyo tugiye cyangwa ndetse nta nubwo tuzi ibyo turahurira nabyo mu nzira. Icyiza rero nuko twarya inzoka zacu zikaba nzima zitaza kugira icyo zitubaza tugeze aho kugira icyo tuziha bidashoboka. Icyo gitekerezo sinzi ko hari umuntu wacyanga. Twarabyemeranije nuko dutangira guteka, ngerageza kubacira imigani ndetse no kubasakuza ibisakuzo ngira ngo mbibagize agahinda batewe no kubura umubyeyi wabakundaga ndetse nabo bakamukunda cyane. Twamaze gutereka ibiryo kuziko nuko barankikira bati ducira umugani ibiryo biraba biri gushya. Narabasubije nti nidukomeza guca imigani ku manwa turahinduka inyahuko. Gakuru ati nubundi ubu nijoro imitima y'abaryamirije imwe. Haciyemo akanya gato nibuka umugani mama yaduciraga nkiri muto twicaye turi kotsa ibigori. Ndatangira nti kera habayeho umutware. Uwo mutware yari afite umukobwa mwiza mwiza cyane, yaramureze neza ku buryo abahungu bose bo muri urwo rusisiro bumvaga barongora uwo mukobwa. Bose baramukundaga ariko umutware yaravuze ko abahungu bagomba gutegereza umunsi azatanga ikizamini, nuko umuhungu uzagishobora akaba ari we urongora uwo mukobwa. Abahungu benshi bagiye gukora imyitozo buzuza imbaraga amaboko yabo ndetse bakajya banyuzamo bakumvana n'imitsi ngo barebe uzashobora undi. Nuko rimwe umutware asaba umumotsi kubwira abantu bose ko abahungu bashaka kurongora umukobwa we bagomba kuzindukiya rubamba bagahurira mu kibaya ubundi bagakora ikizamini uzagitsinda akaba ari we urongora umukobwa we. Abahungu bari bamaze igihe kirekire bitegura barabukereye, yewe izuba ryagiye kurasa abasore baherekejwe n'ababyeyi babo ndetse n'abandi baje kwihera ijisho bose bari aho. Nuko umutware azana umukobwa we bicara imbere y'iyo mbaga. Umutware yatanze ikizamini gisekeje ndetse cyatunguye abasore bose bari aho. Umuto yazamanyije amatsiko ati icyo kibazo icyo kizamini ni ikihe? Ndamubwira nti reka kuvumba yo wengewe. Nuko ndakomeza ndababwira nti umutware yabanje gushimira ndetse no gusuhuza bari aho bose. Nuko araterura aravuga ati ikizamini ngiye kubaha ni icyo guca umugani kuva izuba rirashe kugeza rirenze. Umusore uraca uwo mugani niwe ndashyingira umukobwa wanjye. Abasore bose bari aho bumvise icyo kizamini kirabayobera kuko bari biteguye ko bari bwerekane uko bazabasha kurinda uwo mukobwa bagaragaza imbaraga zabo. Umusore wa mbere yafatiranije izuba rikirasa atangira guca umugani we hashize amasaha make umugani ubararangiye. Nuko abari aho bose barataha ubwo bategereza ko ejo hagera undi musore agatangirana no kurasa ku izuba. Bwarakeye haza undi musore na waca umugani hasinze izuba rigezemo hagati umugani w'uburarangiye. Abasore bakomeje guhatana habura n'umwe waca umugani ngo izuba rirase ndetse rirenge agica uwo mugani. Umutware yarahagurutse agiye kuvuga ko abasore bose batsinzwe amarushanwa. Nuko umusore umwe atera hejuru agatoka agira ati nyagasani nanjye mpa amahirwe ejo nzatsindira umukobwa wawe. Abari aho baramusetse umutware amubaza igihano azamuha n'ibimunanira. Umusore nta gushidikanya yasubije ko bagomba kumuca umutwe. Nuko abari aho bose barumirwa umutware nawe ntiyabyanze. Isezerano ryabaye iryo ngiryo ubundi barataha bemeranije ko ejo mu cyakare uwo musore azaza guca umugani. Bwarakeye abantu baraterana baza kumva uko waca umugani. Uje guca umugani uratangira izuba rirashe rikarinda rirenga agica uwo mugani. Umutware yahaye uwo musore ijambo nuko atangira guca umugani we agira ati kera habayeho umugabo wari uzi kurya cyane uwo mugabo akitwa Ngunda.
uwo ngunda yararyaga akarusha inzovu igihumbi kurya. Nuko rimwe yarariye amara ibiryo byo mu rusisiro rw'iwabo, maze abaturanyi be bajya kumurega ibwami. Umwami ntiyabyemeye, yavuze ko barimo kumushinja amafuti. Umwami yatumije ngunda ngo azaze yiregure. Nuko mu munsi ugeze ngunda ajya ibwami, abaturanyi be bamushinja icyaha cyo kurya akarya n'ibyari mu bigega byose. Umwami ntiyabyemeye, asaba abagaragu be guteka ibiryo byinshi cyane. Nuko abagaragu barateka, umwami aricara n'abandi batware bari aho baricara, amaso bayahanga ngunda. Bamuzanira ingunguru ya mbere arayirya arayimara, bamuzanira iya kabiri bibuko. Umusore yakomeje guca umugani wavuga umubare w'ingunguru ngunda yariye, akajya avuga ati bamuzanira indara yirya arayimara, bamuzanira indara yirya arayimara, bamuzanira indi arayirya arayimara. Umusore akomeza gutyo kugeza izuba rirenze. Nuko abari aho bose bamukomera amashyi, umutware nawe yuzuza isezerano, kuko yari ashaka gushyingira umukobwa we umusore ufite ubwenge. Umusore atsindira umukobwa, utyo umutware agororera uwo muhungu. Ubundi aratunga aratunganirwa, sinjye wahera hahera intambara zo mu baryama. Narangije guca uwo mugani numva abana bari guseka. Byaranshimishije kuko nicyo nari nshaka. Ibiryo nabyo byari bimaze gushya, ubundi gakura arazana dutangira kurya. Kubera byari biri kotsa, wakozaga intoki mu biryo ukagira ngo uzikojeje mu muriro. Kandi tugomba kwihuta. Umwana muto yazanye igitekerezo cyo gusukamo amazi akonje. Twabigenje gutyo nkumva umukuru ari kuvuga ko ibiryo bidasa neza, kubera ko njye ntarebaga naririririye. Yewe, numva nishimye. Nuko mbaza umukuru nti ibiryo bisa nabi, byagenze gute? Gakora nsubiza mbwira ati ntabwo biba binogeye ijisho. Bombi barasetse, nuko ndamubwira nti icy'ingenzi ni uko bijya mu nda inzoka igahaga, naho ibyo by'amaso yanyu abashuka ntacyo bimbwiye. Twakomeje kurya twihuta, mu kanya gato twari turangije. Nuko dufata ibindi biryo tubigira impfukire dusohoka mu nzu. Abana bagenda batabishaka gusiga bashyinguye umubyeyi wabo, byabateraga intimba. Ariko nta mahitamo yari ahari uretse kubyirengagiza, kuko ibihe nicyo byari biri kudutegeka. Imitima y'abana yari iremereye, nuko ndababwira nti mureke tugende, nyuma y'ibi bihe tuzagaruka tumurebeho. Nawe ab'intwari baryama bazajya biyambaza bageze mu magi. Yagombaga kuba intwari kuko yari yaritaye ku bantu benshi bamugana baje kwivuza. Nuko mfata abana bombi, nabo baranyobara dutangira urugendo. Nubwo inzira zari nzita, n'amahitamo yari ayo gushaka iyo twerekeza, tukajya aho abandi bari guhungira nubwo tutari tuhazi. Amacumu, imyambi ndetse n'urusaku rw'abasore bambariye guhangana nibyo numvaga mu matwi yanjye. Kubera ko umuto yari yakomeretse, ntiyabashije gutera intambwe nyinshi. Yahise ananirwa, nuko mushyira mu mugongo. Duteye intambwe nkeya, gakuru yavuze ko tugomba gusubira inyuma, kuko hari umurage nyina yabahaye bibagiwe. Naramwinginze ngo areke dukomeze, nawe arabyanga. Arambwira ati uwo murage ni data wawuhaye mama igihe bari gutandukanywa n'ibihe. Mama yambwiye ko ngomba kuzawurinda, kuko aricyo gisobanuro cy'urukundo yakunze data. Kuva mbyibutse tukiri hafi, mureke njye kuwuzana. Numvaga ntashaka gusubira inyuma, ariko kuva byari bijemo inkuru z'urukundo, amahitamo yari ntayo, nagombaga kubyemera. Nuko turahindukira umwana muto ari mu mugongo wanjye. Tumaze intambwe nabonye turi gutinda, nuko nsaba gakuru kugenda yiruka akazana uwo murage. Natararangiza, mwene nyina yavugiye mu mugongo wanjye ati hoya, ntabwo gakuru yagenda ari wenyine, reka muherekeze. Gakuru yinginze mwene nyina ngo areke agende wenyine, kuko aribyo biratuma yihuta, arabyanga. Amwibutsa ko basezeranye kudasigana. Mbonye turi gutinda mu gutongana, naremeye tujyana twese uko turi batatu. Ari nako n'intambara yari ihangayikishije abaryama yari ikomeje.
ndetse ndi kumva bari gusatiraho turi twongereye intambwe. Bigeze aho ninginga abavandimwe bakareka gukina n'ubuzima dufite, tukareka ushoboye akanyarukana kaza n'uwo murage w'ababyeyi babo, nuko tugakomeza urugendo. Gakuru yarirukanse atabajije, nanjye nsigara ndi gutongana na mwene nyina uri kuvugira mu mugongo wanjye ati nubwo agiye yiruka reka natwe tumukurikira uko dushoboye. Namushyize hasi mbize neza ko ari gutonekara, ubundi amfata akaboko atangira kunyobora. Amatwi yanjye yari kumviriza cyane abari mu mirwano, ntibari kure y'aho turi. Nasabye umwana kwihuta akajya ambwira ko aramutse yihuse yansiga. Dukomeza kugenda mfite amatsiko yo kumenya iby'iyo nkuru y'urukundo, nuko mbaza umwana nti ese so aba hehe? Umuto ati yarapfuye, niko mama yatubwiye. Narongiye ngira agahinda kuko nari nzi uko bimera kubahura umwana nta so ufite. Nari mbizi neza ko ari ukubura umurinzi. Naramubajije nti ese yishwe n'iki? Umuto ansubiza atuje ati mama yatubwiye ko yishwe n'urukundo bakundanye kandi rudashoboka. Umwana nta kindi yarari gukora uretse kuntera amatsiko. Nahise mubaza nti ese byagenze gute? Yazize iki kandi barakundanaga? Umwana muto yambwiye ko iyo nkuru atayizi, ahubwo ari gakuru yizi. Amatsiko yaranyishe, numva naguruka ngasanga gakuru aho ari gushakira umurage wa nyina, akambwira iby'iyo nkuru y'ababyeyi be. Nakizemo agatege turihuta, no kuko turi gusatira inzu, umwana akajya ahamagara ati gakuru we. Wakabonye gakuru? Agasubiza ari mu nzu ati ntabwo ndi kubona umurage wa mama, ahubwo ngwino umfashe tuwushakishe. Umwana yarandekuye agenda yihuta, nanjye ntera intambwe nk'abakaba negera umuryango mbasaba kugira vuba bakihuta, kuko amajwi y'abari kurwana nayumviraga hafi. Nicaye ku muryango ibitekerezo byanjye bitangira kwibaza iby'iyo nkuru yagejeje se w'abana ku rupfu, bakaba babaye imfubyi ku babyeyi bombi. Amatsiko n'agahinda nibyo byari bindi mu mutima. Mu gihe nkiraho abarwanyi bari bari hafi, numva batangiye gutwika amazu y'abari kurwanya kanyandekwe. Nuko mpagarara ku muryango ndasakuza nti gakuru fata murumuna wawe muze tugende namwe batabica. Gakuru yansabye gutegereza akanya gatoya. Ngiye kongera kuvuga numva umwana muto ari kuvugira mu nzu ati dore nguyu ndawubonye. Nanjye nti ngaho nimwihute tugende. Icyo nari ndi kumva nuko imyambiri h'umuriro bari bamaze kuyimasha ku nzu irimo abana. Mu kanya gato numvishe ibirimo by'umuriro ari byo biri kumpumurira, ndasakuza cyane nti gakuru gakuru nimusohoke inzu itangiye gucya. Gakuru yavugiraga mu nzu ijwi ryuzuye ubwoba atabaza ati nimudutabare turahiye. Nari ndi kumva mpagaze imbere y'inzu amajwi y'abana ari gutakira mu nzu. Ntacyo mfite nabafasha, umuriro nawo wari gukongora inzu yose. Amaso yanjye yari yongeye kungambanira indi nshuro. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite, tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko nyuma ya byose, kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Gusa buriya ikihishe inyuma ya byose ni inkunga uba uduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.